Nagira ngo rero mbasabe mutere intambwe mugana mu byicaro, ubundi nakira abatahira. Nyuma y'abatahira turabyigaho, turebe niba tutagana iwabo wa myaka tugatarama nyuma. Ishi. Ngwino rugamba rw'inka, ngwino mara agahinda. Ishi. Ndaje rubanguza ntambara rwa mabuga, icumu ryanjye ntirigongera aho ruremye, nararyibambuye ndi igikaka, burya ruguna nturirambera. Ndaje inyamibwa y'inyaruguru, ngendanije abo ku ijanja, banyita rudatinya mwene ntabwoba, rugegana ingoma, ndi umuronko wananiye abanzi. Ubwo bantera 1000 babanje ko bisunga imbere, ntinda kwica nakurashe, ndakegera nkagenda icondo ry'ingabo mu byano kariyamira. Abasigaye inyuma bati: "Uyu musore ni igikaka, mumuharire kuduhabya." Ndaje nkandagira isigatigita umwanzi unkurikiraga ku mutima. Ubwo babanje ko bisunga imbere, nagakubitiye hejuru amaguru adakora hasi. Abasigaye bati: "Uyu musore mumuharire kuduhabya." Ahubwo rero muraho, muraho, mugahorana abakobwa n'abahungu, mugahorana ibirori byiza nk'ibi ngibi. Ni impamvu rwose mbazaniye inkuru nziza. Ababyeyi, ngaho nimuyakirize impundu. Bagabo namwe nimukome mu mashyi. Ni ukuri kw'Imana, za nyana nzisize mu rwuri. Maze rero mutwemere duhamamuke, twivugire mu mazina yazo. Murakagira Imana. Ye ngo ngabo we ngabo yica abagome, ikaramya abagabo, ikaremera n'abari ku ruhimbi. Ngo baraye bambarira bambeshya ngo ururamba rw'inka ruzaza rumara abashumba ku mariba. Narababwiye naye nzarwahurira kure, nzarutegera kure, nzarutega ruhogo rw'inkima ndende n'inka y'umugongo muremure ukazazirasanira mu nka. Mama nkunda amagaju, mupfizi mama nkunda ruzengo. Niburya kuragirana n'imfizi bitera ubugabo, gutahana n'imfizi bitera ubutwari. Ntuzaza urebe rutangana amaboko, igira umutana wayo, umutako nkawukunda, ni dore ko yabyaye impanga zigasa. Ngabo we mbe rutaburana ubwiza zabwimariye ku mubiri, inyaruguru y'abarinda n'abarinda we ziraganje, izarambagiye impinga ya Cyahinda zirizihirwa, zirakabuza ku munini barazizihira. Yembe basore baragiye mu mpinga za Kibeho na Muganza, murakoranye izangera no ku ruhero, umutamapfa arateye, zigishire mu irasaniro. Mama inka we. Ishi. Ngwino mara agahinda. Gomba rutete bayibanguriye rutanga ngo ikunde Ngwino byari rugamba rw'inka. Imivande iyo umpamagaye ndaza. Ishi. Iyo umpamagaye ndaza, mbanza bugondo bwa mbanda bwiragira bukiciro mu matabo ya kinyama mu ncongora imibirizi. Ngwino rugamba rw'inka. Izi iwacu zirimo igitare gitebeje umukondo, imaye gikundira inkundwa buzima. Ntiwumve igiti. Iyo ngiyo itambuye igasiga izindi icebe rikicubangana, batayitunze bayifuza ikivuguto. Ishi. Kwese bw'ikiraro na veterineri Ngwino ngayitera mara inanga. agahinda. Kwarikira ubwandu buyanduza inzoka mu ndiyo ndata mubiri. Ishi. Kw'amaboko amane bwa Nyakayaga yahatatse ubugwaneza mwangeri imwe. Ishi. Ko yabiriye mu mpinga ya Bujumo igikomo na Nyagasiga, bati nimuhore mwumva ndarama na bigwi ikomoka Ishi. Musoko agashika zikanzira muhinda. Ishi. Ko zirimo inyage nyagirwa n'igandi yo mu rukaryina agahengeri mu gitondo nirukigandura. Ngwino shongore barere. Inyange yemeye bugera bwa Mayira imutuma kuri Bushyama bwa Nkubana. Mpamagare ni Nyaruguru. Rwakazawe rwo kwikinga mu maso mwangeri imwe. Ishi. Ngo niko ku muyaga wa Shanda wazirembeje, bati muravuga ingangare mpambi ingamba bazishoye mu marayi, ko zarariye amakoma y'umukenke, umushumba yaraye ijoro. Ishi. Cyo wahuye ubuhe wangeri we? Ye ngabo we ngo baraye bambarira bambe, muramenye ntizigomwe, muzirinde izazo mama we ngo. Ngo mbe bakobwa ye bakukiye inka zo mu ruramba, nimuranga ibyasi ndumva imbyeyi uruzumba nzi na ruvuzo rwa Gakarama ziruteye umugongo ishyanga, nturora ko nizazo zenda kwimura uruhongore ngwa ye ngwa. Abiwacu twagiye zirimo impeta bigembi ya Rutagwa bizi ya Rukanga ndekwe mu ngeri yazamutse agabwe barayitaramira. Icyo ni igitaramo. Garagabutse muva musenyi bayivugiriza impundi mu ndaza ziraraho, abahungu batatu barayibahonye barayinezerwa bati nimuyihunge ruhungire imirara. Garagagira umugongo usumba umugani kagira icebe rikabakaba ku butaka, ikivuguto cyayo umukecuru wakiye kiburinda gususumira kizihira ubuvira. Garaga narayivuruganyije ubwana aryamira ko yahingutse igisari maze batangira kuza baza barayirangamira n'igita cy'amabuka zirimo imbugu kiteze amahanga zazira amakenya, maze amahembe yayatwara nk'umurongo utabariye u Rwanda. Ngiki ziranga zirahinduye zirahinze ngo mbe gitare gitambanye na perezida ko mu Rwanda yikonde ncamiga inka ya Rugina, ngo niyo batahamirije ibitaka imanura abiri iyo nziza irahataha. Izo tata baburiye rutanga ngo ikonde byari bitari n'amagaje iranze yibyariye amagana. Reka ducutse inganya kugira Imana. Amashyi n'impundu, mbabwira amazina y'inka. Akanumva amashyi n'impundu, mbabwira amazina yazo. Zirayicukije, zirayicukije, zirayicukije. Izo ni inka za Nkezabera. Inka za Nkezabera zirimo imirindi y'inziza. Izo nka zivanze imbaraga no kuba inyamibwa, zikaba imbuguzi yo mu rwambariro. Dore n'inyambo zanogeye amaso, urazireba ukaribagira. Dore n'ingeri zidaturwamo ingabo mbi, ni inyanja zabyirukaniye igitugu kurya, zakundiwe n'ikirere, zigahora zizihiwe ikimena cy'amazu. Izo nka zirangwamo kibera inka zahamye zitegeka ibihe by'inyambo. Ahubwo rero- Bati muhamagara Rugina rugema intambara amacumu, intwari zigeze mu gico nirwamanywa ya Rucuza, ni impanzi baririmba mu mihigo, ni inka ya Rutica umugambi, ni imfizi ya Mugumyi ubwo igerurwa n'umwaga umwimirizi uyigaruriye arushya ariyegamira. Iyo nkusanga yagarambye, dore irakariye ingerero, nturushye kuyiganira arimarije n'umugabo azindutse ku mugorore. Urwo rugendera mu Kagera kumugumira, bazisanganiza amashyi n'impundu. Amashyi n'impundu by'inka. Zimaze kugaba amaboko, ziri hejuru ya Ruzizi, zirugarira Nyamayira, amabuga yazimagiye aragwa mu zoge hagati n'inka za Rwanga guhunga. Izo nkiyo zaraye mu mihigo rubuza guhumeka, ireme iramuhagarika, itabahora muri muhe mukunda kujya impaka. None muragiye impera mihigo, mugira mihana na mihana nyabihana, muheruka inyambo z'urweza amahembe. Burya kwa Nkezabera twarinda iz'i Nyaruguru kuzigeza mu ruhando. Uwo muhungu wa Nsengimana nyirahira rubanda n'irubimburangabo rwa Nkezabera niwe ngongo yishe mu nyigiriro uko ushaka, nta mashashi y'amahwe. Umwami wacu abageze i Nyaruguru, impundu zongera kuhavugira. Rambagira impinga ya Ruramba, impundu zongera kuhavugira, asanganizwa amashyi n'impundu. Izo ni inka mukagira Imana mwe. Mwiriwe databuja, nimunyakiriye inkuru y'inka irazihanagura zikabengerana zigatamba umucyo n'izajya mu kanwa yera cyurirwa amashyo. Ubwo nka ndabikunze wizihirwe Karimana, ariko ibi bitugu byahetse imitavu ntago byaheka inzoga. Munyemere wa mweza imbaraza kongeza mu rwuri kagira Imana cutse inka. Yewe, turabahanga mu kuvuga amazina y'inka, ariko namwe murahanga mu kuduha amashyi makeya. Reka cutse iwacu ngo gacutse inka ngakabarasira rwema semahina wamurije guhunga ntibasira guhanga zivuruganya n'avangura abanyamutara bazibonye barazitaka. Yego. Ngo mbe mugabo w'igemaho batinye ngo bazishinze imyato y'ingoma rw'ibintu rupfukamira yimagaza mukuru utirukeba. Iyo ni Kinyabumbi kinini cy'inka kigali umurishyo uturika impingatsinda zirayikabura barayirangamira igishari bari amasonga y'ingabo nziza aturashinga inzego zo guhagararaho n'abatekereza amaso ngo zirimo ijuru rya Rujumwa, zirimo indi bagize abaswa zinyamatemba mu rwambariro. Iyo ni Iyo ndi ruti rutikanga imuza amacumu y'impangare Iyo ni yakashijwe na bene Maraba. Iyo Itatinya ni kuyakozamo intoki inama tezimbure munyarubuga umwami atimuteye nyabo zasesekaye. Iyo ni Amashyi n'impundu byanyu birabura ngo nizaniragiye agahinga Iyo maze ni nzishora umucyamo ingoma zivuza urwunge. Impundu ziruta urwamo, narazishoye imurambi, narazishoye imukenke, maze kukira imutende mu rukari. Impundu ziravuga nk'uko haje umuhozi. Icyo nkundira imanzi, ihagarariza rugaba, ihagarariza rugira umwami, yarazishimye mutana zitaka, maze imanzi iruta imanzi, imatabigembe ya rwanamiza, icutse ikirezi yotse ikibondo, inyamibwa ya ruhingo yamanutse igitanga, bahita inyarama na guhiga, imfizi y'inkorongo, ngabo ya segitare, ngoga ya rugango, rukinga yimanye impunga, rubi rubimbura ibirori, intore zibere guhamiriza, yaguhamagarwa neza, ihamagarwa mu birori, ngo mbere uvivugiye ku ijuru rya Kamonyi, maze rumvuze ibyara imivana, amashini mu ndu byanyu, ngo zirasakirana, zuza iminoko b'imbaraga, imirimba, ku mugote, matara igitero, impambanyi y'imbaraga, banza urugamba ruguma, ni igikaka, igikaro cy'imfizi, ni umuhanga w'umuheto, mu ikotaniro ry'abahizi, rwangarambe, banza imbere ku rugamba, umwanzira zikora iteguye, asaba dutamitse umutana, nka mutamaza, agasubira mu nturo, murakagira Imana, yakiriye mu mugenzi ubire mu rwuri. Kagira Imana. Ye, murakoze. Ye, mutwakira indirimbo y'inka twitahire. Mpore mpore we, mpore wararaye, mpore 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 we, mpore wararaye. Raye ku ishyamba rya Nyungwe ni rirerire cyane, umusore warigenze yaraye rubambangwe. Mpore mpore wararaye, mpore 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 we, mpore murakagira inka. Barakoze cyane abatahira, bagize neza. Reka dukome mu mashyi dushima amazina y'izo ya za nyina.